wabahindutse nkanari he uri ari kumwe n'umusore harahindutse n'umusore eh ngawe urahari abahanga habaye ibintu bikomeye nagiye kubona mbona ngo nimba umukobwa bamurogesheje amaguru akabinkana ubundi twe twari dusanzwe tubona cyari umukobwa muzima ariko twagiye kubona dusanga amaguru yabaye nka ngo n'umukobwa amurogesheje igende shaka kumenya twe twice turi gusangira hariya mbona hindutse inka mu birenge nese niba ndi kumwe n'umuzimu nawe menya gute sheri tumaranye imyaka ibiri ari wabo cyangwa nawe umufashe tumaranye imyaka ibiri nge nago naguma hano Arahagaze harimo aragenda harimo arahinaguka bimeze bite ubwoba pe no ari hese tubwana no bumagaze hano hese ari hari inyuma nimutambike muramugeraho none se arahagaze harimo aragenda harimo arahinaguka bimeze bite ubundi twe twari dusanzwe tubona cyari umukobwa muzima ariko twagiye kubona dusanga amaguru yabaye nka ngo n'umukobwa amurogesheje undi mukobwa mugenzi we yego ntabwo mbizi mwagera mukababaza kamera magenda nange kugira ngo dukurikirane iyo nkuru twereka ntari bimeze bite wa ni sawa meze ne yego nese umuntu bambwiye ngo wabahindutse nkanari he uri ari kumwe n'umusore harahindutse n'umusore ari ndi kuri yo eh ngawe urahariye arikanze arufa gihena kanitsimba hano twagiye se yesu we yesu wizuye mani bite serije giye kugusiga oya bino bintu ni ibiki nge ngiye kugusiga rwose na mani bite oya nge nago nagusiga wa umva mani mukure ibyo bikamera byanyu mukure kamera byanyu serije mani bigeze bite umukobwa abaye oya mbwiye uburyo byagenze ngiye kugusiga oya ngiye ngiye kugusiga mana yabaye ese mana nduri kwa kasi y'umuhungu umvaze umva ngubwiza mana wakwitonze ngereka ngubwiza ukuri byagenze bye nari ndi kumwe na sheri wanjye mana duri kuntu mbonye bibaye ibira bintu bari nago nabyemera nge ngomba kugenda ngomba kumusiga nkagenda nese ko yazanye amakuru y'inka byagenze bite mana nabyo nzi ntabwo mbizi reka ngiye ndije kureba abantu bamufashe nabyo nzi pe nese urasiga umuntu aha ngameze oya nabyo nzi cyane wagiye gukora ibintu uramusiga ameza mana ntabwo umvaze umvaze wangu kacha gena ngibi ngibi umva se nyine umubwire cyakumvise kamera ma gena nyine wa binagahinda nini nyine ntajya ngubwire bije binagahinda nini ko byatangiye bite nge byatangiye turi gusangira turi kunywa nge nawe namusoke nyine nashiri wa nyine urabona bigenda none se umuntu azaga abantu bamwuzuyeho buri kumusika amaguru y'inga ngo ningumane nawe ndagumana nawe gute afite amaguru y'inga nge bije bite gende shaka kumenya nge twa twice turi gusangira hariya mbona hindutse inka mu birenge nese niba ndi kumwe n'umuzimu nawe menya gute sheri tumaranye imyaka ibiri ari wabo cyangwa nawe umufashe tumaranye imyaka ibiri nge nago naguma hano nese mana ngwe no oya atawe mana nge kamera nkuri kiragenda bi nago umvase umuhungu w'ikigwa ryiwe uje w'ikigware nyine wowe witonde ase mana wagwageze wowe mureke kunkurikira wowe babarira mana nyine ngwe nubanze kwikira umva ngubwire suru umusore mana bira bintu bikubaye ho wabyakira ko nabifashe wabyakira ute nta kazi kawe ndeka nje gushaka umuryango we baze badufashe nge nta kintu nabikora guhamagara baze nta kintu nabikora ho cyangwa mujyane no mana ni oya mugumane mana cyanyu mugumane mana na umva se umva genda mana kanze mbanze ndi ebyo uri amukobwa nimenyere abasore bimbwa babaho sukana ibintu mwaka byaramwe ama diamond araha eh cyane sigiye kurangira pe kamera bayi sigiye kurangira yesu we kandi sigiye nibinkukiramo kamera ma rero gi imbere bira bintu bye ntago ndi bibuze kumwegera ko ntago nje bitankukiramo yesu we sigiye kurangira
ikibi none mane yagase yewe Ubaye iki? Nuko wabaye? Ntabwo z'ibintu nabaye. Mana we biranunguye. Ntabwo nahinzi ko byagende gutye ninge wabikoze busina yikoreraga iki koko? Wabigenje ute se? Wabigenje ute? Uyu mukobwa yari ari umugabo aransenyera buri munsi aransenyera urumva gacaye kuri kumukuraho ariko ndebera we mana we. Simwaka byamwe. Ni wowe wakoze ibibi. Ninge yabikoze. Njewe namagaye umuvuzi ndabimubwira kuko aranze ngereza ntwari umugabo yirwa ariko nago wakugira gutyo reba mugenzi w'umugize gutyo umuzanye ibintu buse nibitakemeje basi babarira ihangane ihangane basi basi babara basi ntwari umutwe uzuka atara akajya atara uri muri amiye Ngaho mbabarira ngaho mbabarira yenda nakubiye ibintu bibi ariko namenye ko wambabaje uzi ko atakiryama mu buriri no gutera kabari atakirikora wowe ntabwo wangora ariko mbabarira ariko nayo yarampimukiye none se ibi bintu amuhindiye gukinga ubu abantu bari kubibona cyangwa bazabibona wowe bazagufata nyine nambabarire ariko uzi ko imanuka ni umugabo ko arakuru kumurenge uwo kamugeza mu rugo wangiza unda akaza ku ruhande bajye batubabarira cyane yego nyine nakosheje ariko nyine umbabarire Dumugome ngiye nese ngiye mu burirwa ntaje kazi gakorwa kubiye hejuri uyu mukobwa nese ngiye nagiye kubivaze mu rugo wanje babara cyane rero nawe nyine ngaho mbabariranye nakoze ibintu bibi uraragara kuri yasubirana ngaho mbabarira ihangane kwazi rekazi rekazi ni muganga tuvugane amakuru ni mabi ubu ngiye kuzajya nkamwa ni wowe wahemukiye umuntu mugira gutyo Ni wowe amugize gutya? Se ko twi inshuti nge na ubundi ku kiguru ryamama mugabo wanje. Nase ubu ngiye kuzabyaza. Ndi ukubaza. Uza. Kandi ni cyo nyine. Ni wowe wahinduye umukobwa gutyo ukamuhindura inka? Eh wowe araje gutya. Kunumva ari guseka nk'umugabo w'umugabo. Kunumva ari guseka nk'ibidiamond. Eh? Ndabona afite ibinono wamuhinduye inka igice cye cyo hasi cyabaye inka None se ubu ngubu amaherezo araba yabi birakomeza bimere gutya ariko tubwire tubwire Kiroso kwisa wasaba shona umunyamakuru uri kuvuga Abakobwa umukobwa waje wange kwa muganga mufasha Muga none nabarabiranze birazambye wa muntu uyenda gupfa yenda gupfa basi none ndagwaye ushaka ariko umba barebyibura uzu umundwaniwe Babarira sibyo Akuwamba bari wewe watse kumagata none umugabo wanye se umugabo wanye sura n'uyu muntu atari kwangirika Muga ngwi none yaguwa basi ndayakubira kabiri ngwino mfasha nta kibazo ndufasha abantu bari mu Rwanda n'abatarimo no mu Rwanda tubafasha honorayini yego
ukintu giye kugufasha no na muri aka kanya yego wari wamaze kumufoto ya namazina ye telefoto y'umugabo wawe yego rero kintu giye gukora none aha umvisha urusha abantu arimo twasezeranye ntabwo byari birimo simunga konsanze nyine yasaze ukate batugwaho se duhurujwe nibazo byabaye hangaha byo kuhuruza abantu ntabyo yahuruje nabo ahubwo kizuye umuntu cyangwa umuntu dukirize na muntu ariko na bagomba kunyishyura byanze bikunze ikintu turakora nuko ibyo ikamera mugomba kubikura ahantu abo bantu bari bakava bamara kuyava nka kubwira ibintu ukora kuko ibintu byabasoba kuna basoba kuruza ntabwo ari ngombwa kubitangaza urakoze wakabyara urakoze twebwe tugomba kugufasha ibyo bintu bitari aho ngaho tugomba kugufasha nk'uko waje tukagufasha uri wenyine niyo mpamvu tugomba kukubwira n'ibyo ukora kugira ngo umuntu wawe abashe gushyira mwana wanjye yoherwe urakoze muga urakoze rwose reka akazabashe kuza gushimira reka azagushimire kagwe n'ibyo watanze byose yego agashimire none se muga kono vise uvuga ngo barakuraho ibikamera ngo barakuraho kamera genda nkuraho kamera ntarabe ko uyu muntu akize kubera ko hari abantu bahari igikoni cy'abantu kuko bari bari barusa ko kwinjira hari abantu benshi niyo mpamvu ibyo bintu nabyo tugomba kubikora narusa ko bari none se nidukuraho kamera arakira biri bukunde akire nadakira nyisubizeho cyangwa mbwira nimba uzi ko umuvura agakira kandi nadakira agenda yisubizaho ntabwo ngiye ibintu by'imikino Okay, rero umva ngiye gukuraho kamera kandi avanga ari uko akize mbibonye nanjye nadakira ndayisubizaho paka mpamagare n'abantu n'abayobozi nka data tankukiramo nanjye reka mbanze ndebe ibyo ari byo arambwiye ngo dukureho kamera uduhaye iminota ingahe arabakize cyangwa ngo birangireho ngaho ari kubabara ukuntu ameze kandi umuntu w'umukobwa usa gutya wazanye ibinono wahinduye nka gutya ntabwo ari byiza rwose Okay. Ubwo rero reka mbe nk'uyu kamera byibuze iminota 20 cyangwa 30 n'abatarakira ndongera nyisubizeho mbyereka abantu ntabwo giye bimbwe nabivamo. Ntabwo navanga ntabonye ko yabaye muzima. Yego. Ariko akana none rugo kuko ntabwo ane rugo akana. Nge ntabwo bo nguteye nta nubwo ndi guhangana nawe naje kwifatira inkuru kandi ibintu mbonye birambabaje. Ngaho rero kanze ntegereze ndebe. Ngene nkorabizwe n'isi yose apana nge kubona urwego nawe na basokuru n'abasokuruza abandi bwo kuko ibintu byo mu muryango ni karani rero ngene ngomba gukora ibisabwa by'umuntu yasabye niba bagutwaye mugabo niba bakwijya uburwayi diyabete cyangwa umwijima warabyimbye amaguru ufite ibibazo bitandukanye ndagufasha aho hari cyangwa udahari nzongera ngatangaza cyangwa nadakira mbishyireho mpamagare n'abayobozi Sawa ngaho mufashe gukomeza kuboroga hano. Umva. Uyahoya mubwira mfashe n'ukuri. None se giye kumufasha. Bagiye kumufasha basabye gukuraho kamera. Okay. Reka bakuraho kamera. Basabye gukuraho kamera. Gukuraho kamera ubundi tumufashe. Kamera makuraho kamera none mbanze ndebe iminota mpaye. Ni n'abatarageye ndayisubizaho kandi mpamagare n'abayobozi. Kuko ibintu nago nabi. Amaguru yanjye Okay, kamera ma, kubuko yo kamera. Babanze bamuvure tumenye ibyo ari byo.